Jesus! Gusa man, wowe ko ndi kubona unambye aka kanya, ko usinze akanya uranambye. Byuka man. Ariko mwana, rero nk'igihe tuba twagera ahantu, Yego. Nzinduke ya buturuturu, ariko usange ntabwo ari njye batoranyije. Yego, kuzuzujya man ku ndege biterwa man, ni amahirwe bro, seri ni amahirwe. None se uko ubizi hari uwananza, ntabwo yabaye igihe nazindukiye. Ntabwo se naje ngusanga aha ngaha ndi uwa kabiri? None se nyine itatu wakereweho, ntabwo bashaka gatoranya bakatuburamo? Baturanyije abazi kubaka, ariko si ubundi uzi kubaka cyane kiyeri. Ariko se abafundi nasi abafundi ntabwo bakorana n'abayede, cyangwa abayede baba abafundi bakaba n'abayede? Bari baratwara abayede b'abasore bakagutwara nawe, wowe uri kwibera mu basore. None se ndi inkumi? Mbese washoboye itafari? Dore nko umusore. Ishanje washoboye itafari? Hanyuma se naje ndatwara iki? Nditwaza akamaca gusa. Witwaza ko ubonye niyo zo kwitwaza amata. You be mumu. You think say they wise? Mwana. Mwana, muri ibyo dushaka uwundi mupango mwana, none se ubushomeri umuntu yabukira? Mwana, waba ufite inonzaro ugatekereza ubu ukuntu umeze gutya watekereza. Man, watekereza Uva none se mwana. kugira ngo Njye niba ari ugupfa niyakiye, n'ubundi nta kundi, nta gutekereza mfite pe. Nta gutekereza ufite? Ntako pe. Reka nze nkwereke. Jesus! Haro man, musemani bimeze bite? Sha man, imeze nabi, ubushomeri bumeze nabi, ndangira akazi man, nubwo kabara ko kwiba njye nagakora, njye ndakiyemeje. Nubwo kabara ko gushimuta umuntu, njye namushimuta. Sawa, nari bire ubwo nyene nibiza guca muze kumenyesha. Sawa. Jesus! Umva warundu we, wumva igitekerezo mvanye hakurya. Kurwanya kwa Adamu mwana, agasozi nayo nkazangurutse ka kantorora aka kanya nari. Ese umva ibyo mboneye hano hirya? Ndagiye ni wiki hano hirya bampamagaye ku Are you playing? What type of playing? Ntabwo akabara kukwiba, arambwira ati ndaje nkubwire. Kwiba wa mugabo. Kuba ari akazi, ariko se ushaka kurya? Ariko mwashaka kurya, ariko nawe Kuba se ushaka ntabwo ari kurya. akazi. None se wowe ushaka kuva cyangwa ushaka kurya? Ndashaka kurya. Ako se man, njye ntabwo. Icya mbere si akazi urabona. Umva man, reka nze naza kumuhamagara jewe leta nkwereka akazi kabara ko kwiba kabatara ko kwiba. Icya mbere nshaka ni ukurya, ntuzi ko ni ku bushomeri ukwiye, tubigenze gute? Nanjye nta kundi navuga, wavomeye mu basinunda acuruza ibikarito. Ubwo nyine nukabona umbwira kanongere nzamuke kantorove, urampamagara nibakubaza, nta kibazo. Ibusinze nanjye mubaza. Kambe mvunagura kantorove nzamuka. Aro boss, none se byifashe bite? Nyumvira kandi. None se akazi nari mfite nako kwegura rondoroza, akandi gakomeye nako kwegura umusana. Nimuza muri babiri urabuhebwa kuko ntabwo ndakurengera igiceri cya senkani, kandi byose wabihinga. Nose akazi kave turi mu itumba, n'ibitonore ntabwo twari twabisarura, turacyari mu itumba. Kandi nakubwiye ngo turacyari mu itumba, aho banzize ndi kubona n'abandi baranze kuwukora. Uzi ukora n'iyo senkani urajyamo super deep, urajyamo super deep ntabirenze. Sawa, bye. None se bose ubwo 50 50 koko? Si ubwo 50 kuba umuntu yayimaze iki? Gusa super deep, ubwo super deep urumva yamara iki umuntu? Ubwo naribika nze mubaze numve nimba nawe twayikora n'ubundi twashona. Umva se, umva nkubwire akantu bose ambwiye rero. Urareba ese? Umva. Ndi kumva. Urareba twashomerewe. Bose ndamamagaye ku kikuki, umva arambwira ngo ni akazi ko gutindura toyi, urumva ngo ni 50, ngo turi mu itumba, ngo ibishyimbo ntabwo birera. Ubwo se urumva? Ase mwana, bagiye kumubwira ko turi abayede? Ngaraduha 50. Igiceri? Igiceri cya 50. Ariko aho umwanzi yanitse hari barahanura. Ariko ntabwo ari igiceri cya 50, arambwira ngo ni 50, wasanga inoti cyari igiceri. Ahubwo ubwo wasanga yibesha ari amanoti. Wowe Wasanga ari inoti tugiye igiceri tureba. Se ntabiriti. Kandi ambwira ngo naguramo super deep, 50,000 bigura super deep? Ubwo hari n'icyashya yaje wa muntu. Iyo ugura 50,000. Ubwo none se ubwo urumva we yavuga 50? Wasanga yaraje ahari. Reka tumurebe, nta kibazo, turamusobanuza nitunagerayo, wenda niba ngombwa, ariko niyo bitaba ngombwa hari igihe wasanga hari indi super deep yaje. 50,000, ariko tugende yema, tujye kwa boss, tujye kure uko byifashe. Nyine tugakore. Jesus!